intwari itikanga imyato irwiye maho batinya mugabutiye gurinye ya mera gumye nanzi yitewe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu bwigunge ubwigunge buraryana urya bwagashe rubanda uwakabaye umuhanza zimata n'ubuye ninanze igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu Zibukira twumva imbaga isaziye ku migambi ubukene bw'akarande butaza kuzizina nanzi yitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu ubugabo ryinshi duhimbaza ubudahigwa turatama indahiro twenda kunyeza mihigo nanzi igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu amajyambere arasabye genda yashaka isano havugutira batinyi bakagwiza ubugiri nanzi igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu dukorangiza imihigo dukinduraho umuhezo dukimbagira n'ishinjo no ku irembo ry'ijuru nanzi igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba niyo mpamvu igihe cyose igihugu cy'u Rwanda umuntu wese uvuze ukuri yatishwe aratotezwa ariko nitwe ko turimo kuba umwanya wo gutoteza bagenzi bacu twakagombye kumva ko iyo umuntu ahagutse aravuze ejo nawe haguruka uvuge kugira byibuze umwereke ko muri kumwe kuko kuzagombye igihe cyose munyarwanda aho uri hose uba uri mu gihugu cy'u Rwanda uri hanze y'u Rwanda
baravuga ngo nubona umuturanyi wawe barimo kumwogoshesha ibuye umutwe watangira uteremo amazi n'isabune kujya byibuze nibatangira ukogosheje ibuye byoroye. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Nuko ibivaye kuri mugenzi wawe kuwo wita ko wenda ari kure wowe ukiri kure atazakugiraho vuba ntuzi uko agatsiko kakora isaha n'isaha kakugeraho wavuga utavuga kagushatse kakugeraho. Ibyiza ni ukuvuga ukabyibuze yuvuze ugiye mu bundi bwishingizi buruta ubwo burimo utavuze. Ntekereza ko guceceka kwanyu n'ubugware guceceka kwanyu niko guha igihe na garanti leta y'agatsikiriho. Kuvuga kwanyu ni uburyo bumwe bwo kwirangiza no kwikuraho mu nzira itomoye. Banyarwanda, banyarwandakazi, bakunzi ba radio y'ubumwe, uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya 14 umwaka w'2021. Uyu munsi tukaba tuje kuganira n'umutumirwa ari we Eric Yamane, tukaba tuza kuganira ku ngingo zigera kuri enye. Ingingo ya mbere ni ibyemezo byafashwe n'iriya nteko nshingamategeko y'Abanyaburayi, bakaba bararize ku kibazo cya Rusesabagina. Rusesabagina washimutiwe i Dubai akaza kwisanga i Kigali mu buryo twakwita ko ari ubwishimutwa. Turuze kuganira ku ngingo ya kabiri aho tuvuga ku buryo paruma cyangwa abadepite bo mu Rwanda n'abasenateri bitwaye muri kiriya kibazo ubwo bari bamaze kubona imyanzuro yafatiwe mu muryango w'Abanyaburayi. Tukaza kuganira ku ngingo ya gatatu aho tubuze kugaruka ku izo impfu za hato na hato z'abasirikare bamwe bakuru bo muri RDF, cyane cyane tuza kureba ese Generali Jacques Musemakweri yaba yarasize iki. Icya kane tuza kuganiraho turagaruka kuriya mudamu Idamange Iryamugwiza Yvonne ukomeje kugabwaho ibitero na Kigali bamushumuriza abantu batandukanye kugira ngo barebe ko bamucecekesha. Muri makeya akaba ari izo ngingo tuza kuganiraho. Ariko tutaratangira ikiganiro kongere twibutsa abantu ko uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Radio y'Ubumwe yifurije abantu bose umunsi mukuru wa Saint Valentin. Nkaba mwifurije wowe Eric, tugiye kuba turi kumwe muri ikiganiro, abatekinisiye turi kumwe, abakunzi ba Radio y'Ubumwe n'abanyarwanda mwese aho muri, umunsi mwiza wa Saint Valentin ariwo bita umunsi w'abakundana. Eric, wasuhuza abakunzi ba Radio y'Ubumwe? Banje kubasuhuza mukomere cyane, suza umuyobozi wa gahunda ya Radio y'Ubumwe, suza na mugenzi wanjye tugiye gufatanya ikiganiro nk'iki, François Mutuyemungu. Muraho, murakomeye. Murakoze Eric, nongere ngushimire kuba witabira iki kiganiro. Tukaba tugiye gutangira ku ingingo ya mbere tugiye gutangiriraho, ni ibi byemezo byafashwe ubwo barimo biga ku kibazo cya Paul Rusesabagina, ubwo bavugaga bati ibi bintu biteye isoni rwose kubona iriya leta ya Kigali isigaye yitwara nkaho ari abacowboy, yitwara nkaho ari igihugu kitaba mwino si tugenderamo, kuko murabizi ko iyi si igira amategeko mpuzamahanga, amasezerano menshi baba baragiye basinyana, ariko mukabona ko leta y'u Rwanda bafata ubutegetsi iki kintu cyo gusanga abantu hanze bakabashimuta ingero ni nyinshi, abandi bakabica. Abantu barabizi ubwo bicaga barizi nde ubwo bicaga basetse Sendashonga, ubwo bicaga Patrick Karegeya muri South Africa, ubwo barasaga Kayumba South Africa, ubwo basimutaga Joel Mutabazi i Kampala. Siwe wenyine, hari n'abandi benshi cyane bagiye bashimutirwa i Kampala cyangwa bakabicirayo. Iyi leta ya Kigali ubona ko ibikoze igihe kirekire cyane, ariko bakaba noneho barageze aho ubona ko barenze imbibi bakarenga inyanja,
bakambuka bakajya hariya I Dubai aho bagiye gushimutira Paul Rusesabagina akaza kwisanga yageze I Kigali ariko ikintu cyaje gutangazamo cyane nuko Kagame yahise agenda hariya aritakuma ajya kuri televiziyo y'igihugu ati Rusesabagina yahamagaye nimero itariyo yaravuze ngo yadayarinze long number ariko nimba nibuka nanjye nabwiye namusubije Kagame mubwira nti nyakubaha president wa Republika nanjye nzakubwira ko wapikinze long card mu mukino w'amakarita nibyo nashaka kumwumvisha ko ibyo ari byo byose kujya gushimuta Rusesabagina atari mu nyungu ze na FPR kubera yuko kwa Amerika gako hari amategeko mpuzamahanga yarenze mu gihe baratangiye kubyina insinzi yerekana ko ari igitangaza ibyo yakoze nkeka ko Eric uko mbibona iko nawe ubibona kubera yuko iki cyaha cyakozwe nta nubwo ari na kimwe n'ibyaha byinshi buriya nimba batarafatanyije n'ubutegetsi bwa Saudi Arabia nkeka ko bazaregwa gushimuta bakarigwa kuvogera igihugu kindi harimo ibyaha bikubiyemo ku buryo ibi bintu ubwo abadepite bo bavuga batukeneye ko hajyaho enquête internationale yigenga barashaka kumenya Esther Rusesabagina yisanze Kigarate yavuye I Dubai ate bakeneye kumenya ibyo bintu ku buryo bishobora kuba bikomeye kurusha uko Kigali bitekereza abantu bose bakaba barijibajije batari ko Kagame na FPR batekereza ko ari ikimwinosi kabarakarwa u Rwanda yaba ari ikirwa kibereye ahantu rwose nta wundi muntu gituranye nawe kugeza ubwo bumva ko bazajya bakora ibintu nk'ibyo cyane cyane ko bamaze iminsi babashinja ko bohereza bicanye mwibi bintu bita bya diaspora cyangwa ibimujya mwumva bitaga Rwanda Day gari uburyo bagenda banashipinga cyangwa bohererezamo abo bantu baba bafite misiyo zo kujya ngo guhiga batavuga rumwe na leta mwumvishije ko n'igihugu cya Canada cyabibareze ko ibohereje intasi n'abicanye muri Canada ariko ibyo ntabwo byigeze bidutangaza kubera yuko ubwo Nyakarundi yari attaché militaire muri Amerika ni nawe wari attaché militaire ya Canada ubwo Amerika yangaga kongera igihe ngo agume muri Amerika bacatse kugira ngo barebe ko yaza muri Canada abe attaché militaire ariko Canada iramwangira kuko Canada izi neza umuntu bita Nyakarundi n'ikiba kimugenza baramuzi neza cyane bigaragara ko ibintu bimaze kurenga amazi bigezaho noneho ibihugu by'Iburayi bivuga biti enough is enough cyangwa ibyo wakoze ibyo twagukingiyemo ibiba ikibaba birahagije igihe kirageze ko tukubwira ngo bigomba guhagarara birakabije cyane Eric wowe biriya bintu wayibonye gute ubonye iriya nteko nshinga amategeko y'abanyaburaya bishyize hamwe bagarutse ku kibazo baje kwiga ku kibazo cya Rusesabagina mu gihe Kigali yo yibwiraga ko ari agafu kivugwa rimwe ariko mu by'ukuri ukabona ko ikibazo cyafashe indi ntera cyane cyane ko hari nk'umudepite umwe yavuze ati ntabwo ikibazo ari Rusesabagina ahubwo Rusesabagina ni simbole cyangwa ni nkaho ahagarariye abandi banyarwanda bose bagenda bagirirwa nabi n'iriya leta ntibabone ubuvugizi cyane cyane ko tubizi ko bagenda bishwa ntihagire ubaza ba Kizito baramwishe ntibaratubwira uburyo yapfuyemo barwigara ngo baba bagonze na n'uyu munsi banone ntabwo bari batubwira ibyabo ngo yarahungabanye imyaka ingahe irashize hari abishe uriya Rwabukamba ngo yirashe mu mutwe masasa atatu ubona ko noneho bari abadepite nabo bavuze bati Kagame na FPR ibyo bakoze birahagije bigomba guhagarara tugomba kubohereza message yumvikana iri very clear ko abanyaburayi tuvuze ngo bigomba guhagarara Eric wowe biriya byemezo byafashwe ku kibazo cya Paul Rusesabagina wowe wabyumvise gute cyangwa ubibona gute mbaye mushimiye kubwo kuma akanya nkaka ibyo uvuze nibyo koko ku munsi iriya nteko y'abanyaburayi yize ku kibazo cya Rusesabagina
yerekana n'uburyo ki leta y'u Rwanda ibyo yakoze igomba gutanga ibisubizo ku bibazo byabajijwe leta y'u Rwanda. Kuri twe nk'abantu duharanira demokarasi, kwishyira kwizana kwa buri munyarwanda ahariho hose, byaturemyemo agatima n'akanyamuneza ko kubona ko byibuze ibyo twaharaniye, ibyo twasabye kuva kera guhera mu myaka 23 ishize, ko byibuze igihe kigeze cyo kuba ibyo tuharanira, ibyo dusaba ko bitangiye kumva. Si ukuvuga ko bariya iranteka ishinga amategeko y'u Burayi itabibonye mu myaka yose ishize, ku bagiye banyuruzwa, ku bagiye bicwa, ariko mu by'ukuri igihe kirageze cyo kubereka ko leta y'u Rwanda yakingiwe ikibaba mu buryo bwose bushoboka, ariko wa murongo utukura bishyiriyeho bakaba koko abanyaburayi nabo baberetse ko umurongo utukura bishyiriyeho bawurenze, umurongo utukura bawushyiragaho abandi batazi ko nabo bategereje. Ubwo rero iriya nteko ishinga amategeko yaberetse ko umurongo utukura koko bawurenze, ko igihe ari iki uragombwa kuryozwa cyangwa kubazwa buri kimwe cyose bakoze bikingikirije ko barimo gukora ibikwiye, kandi bazi ko barimo kwica amategeko agenga amasezerano agenga ibihugu by'i Burayi, yaba turetse n'iby'i Burayi, yaba ni n'amasezerano ya Afurika barayishe, kuko yo bikurikiranye neza iranteka ishinga amategeko yavuze ko igombwa no kwandikira ibihugu byishyize hamwe bya Afurika n'ibihugu ye bya Eastern Africa bakabageza icyo kibazo. Bira ni ibintu byerekana ko byibuze ko ibyo duharanira, ibyo tuvuga, ko buri umwe wese agomba kubona ko igihe ari iki cyo kuba icyo yavuga cyose, kuko uzi kuvuga ukuri kandi waranira ukuri, ko igihe ari iki kugira ngo byibuze tubunge akaboko bariya badepite, tubereke ko turi kumwe nabo, kuko nabo igihe twavugiye byibuze batangiye kwereka ko bari kumwe natwe, batangiye nabo babonye ko iriya leta iriho ari leta idashobotse, ari leta itajya yubahiriza amategeko, kuko urabizi ko iwacu leta y'u Rwanda yishimira gusinya amasezerano bitewe n'inyungu zabo ku giti cyabo baba bagamije, bitewe n'inyungu z'agatsiko gusa batitaye ku nyungu z'abanyarwanda bose, kuko kuri bo kuvuga umunyarwanda kuri leta y'agatsiko ntacyo umunyarwanda babwiye. Umunyarwanda ufite icyo ababwiye ni umunyarwanda bumva ko barimo gufatanya amahano, niyo umunyarwanda bemera. Umunyarwanda uwo ari wese ubeka ko ibibi byabo adashobora kubibafashamo, uwo bashaka kumwigiza ku ruhande, ari nabyo ubona byabaye ku nshuti, ku muvandimwe, ku muyobozi, ndetse no ku muntu wabashije guhabwa igihembo gikomeye cyane kigihabwa abantu bake mu rwego rw'isi, akaba yaragihawe na perezida wahozeho wa Amerika. Kumufata bumvaga ko bakoze igitangaza, kumufata bumvaga ko hari byinshi bagiye gutera abantu ubwoba, kubereka ko n'abantu nka Rusesabagina ko babafashe, ku uwo ari we wese wazamura umutwe cyangwa akagira icyo avuga wese bashobora kumuzana mu buryo bishakiye. Ariko byibuze bamaze kubona ko barobye ifitarobwa,
kuba umuntu nka Rusesa bagina w'intwari ibihugu byose ifata nk'intwari ukamufata ugashaka kumwereka ko ntacyo avuze muri societe nyarwanda kandi noneho amahanga yakwereka ko afitiye na societe hafi isi yose abafitiye inyungu ugashaka kumwereka ko ntacyo avuze ugashaka kumufata nk'ansi na ngufi ako byibuze u Rwanda n'agatsiko yo mvuze u Rwanda simba mvuze bamwe badafatanya ibibi na leta iriho mba mvuga u Rwanda inkozi z'ibibi zose zifatanya n'agatsiko kigihe nabo babona ibi nabo niyo bakwidagadura ariko nzi ko aho bari barimo baradagarwa kuko yubona inteko y'iburayi ishobora guteranya yiga ku kibazo cya Rusesa bagina nuko ibyo bintu bamaze kurenga urugero nuko byibuze baba bashaka kwereka ko kwerekana ko iby'u Rwanda rukora bimaze kumenyekana ko ubuyobozi bwaho bwica amategeko atari n'amategeko y'igihugu cy'u Rwanda kuko yo barayishe menya nubwo ariho ntibayakurikiza ariko noneho barenze imipaka bica n'amasezerano mu rwego mpuzamahanga aricyo gituma inteko ishinga amategeko y'abadepite i Burayi basaba gutanga ibisubizo bavuge uburyo ki Rusesa bagina yavuye Dubai akarenda agera mu gihugu cy'u Rwanda berekana inzira yaciyemo ubwo rero kandi nabo barabizi neza inzira yaciyemo ni inzira ku gihugu nk'u Rwanda nk'ubuyobozi buriho ni inzira igayitse kandi iteye isoni inzira iso y'abantu ushobora kwita ko ari ibigware kuko ibyo bakoze kugira mugeze mu Rwanda bakoresheje inzira y'ubugwari kuko bakoresheje nizera ko bakoresheje inzira itubahirijwe n'itegeko na rimwe yaba itegeko rigenga amasezerano mpuzamahanga yewe yaba n'itegeko rigenga u Rwanda mu byo kuzana abahunze no kubagisubiza mu gihugu cyabo inzi ko niyo tegeko ry'u Rwanda kandi barifite mu bitabo byabo inzi ko nabo bagishe ubwo rero ntekereza ko aho bari ababikoze bamujyana mu Rwanda ko batangiye kubona ko uwo bafashe bamwibeshyeho kuko nyine uburayi bwabaheretse ko mutakiri kumwe nabo iyo babasha kubashyira ku karubanda gutya ni inzi imwe yo kwerekana ko igihe ari iki cya buri munyarwanda wese kumva ko noneho ashobora kuvuga uruvugiro rwe rukumva atari nka mbere wavugaga icyuvuze kikabekwa muri ya sanduku yo kwibagirwa ako byibuze noneho byerekanye ko uruvugiro rwacu uharanira ukuri byanga bikunze igihe kizagera ukuri kukajya ahagaragara bari nkushubije ijambo murakoze Eric kw'ibyo bisobanuro tukaba tugiye gukomezamo n'ubundi kuri iki kibazo cya Rusesa bagina ikizwe n'inama nshingamategeko y'Uburayi kandi ubona ko bose bari barakaye bari abadepite ubona ko rwose banibajije n'impamvu ubirigi butakoze ibishoboka byose mu maguru mashya ubonye ko babagaye bakavuga bati ibigaragara ko rwose mwarangaye umugabo barabagabo ba Kigali ibintu barimo bakora n'ejo bundi bazatuma n'abandi badiktateri bose batangira kujya bakora nk'ibyo bakora dore ko bigize abantu bumva ko rwose bagomba kuvuna inkoni bakiyongeza iyindi ariko icyaje gutangaza noneho nuko iriya myanzuro imaze gufatwa mwumvise ko bose basaga navuga bati leta ya Kigali igomba gufungura uriya mugabo nta yandi mananiza kubera ko iby'ubucamanza byo turabuzi harimo umudepite umwe wavuze ati iby'ubucamanza cyangwa gucira urubanza Rusesa bagina byo ntabyo dutegereje kubera ko Kagame yarangije kuruca kandi koko murabizi Kagame yagiye kuri televiziyo avuga ati ntibizabatangaze ko bizaba bimeze gutya na gutya na gutya we yarangije kuruca
nkaho ariwe mucamanza ariko kwaje kubona ko ni inteko nshinga mategeko yo mu Rwanda nayo yateranye ariko ikintu cyaje kuba rwose bikaba agatera nzamba nuko bigaragara ko buri muntu wese uvuze ibya Kigali bahita bamugirikaho ibintu byo gupfuba bya genocide abadepute bo mu Rwanda bati bari abadepute b'i Burayi barapfobya genocide kubera ko babwiwe ibyo byose bakoreye Rusesabagina biza bikaba ari birepresenta babandi bose baburirwa irengero cyangwa bishwa ntibagire kivugira ukibabye abadepute bacu batajya baboneka kangondo barimo kubasenyera ya mbere ya kabiri za kibiraro hariya babasenyera batajya baboneka bavugira rubanda ariko leta yaba yafatiwe mu cyuho Kagame na FPR baba fatiwe mu cyuho bagasoka buri munsi bireguza cyangwa bashinja abantu ngo bapfobye genocide barabwira bati mwebwe mwashimuse umuntu mu buryo butemewe n'amategeko bo bagasoka bavuga ngo tubarwanya abadepite bo mu biburayi ngo bapfobye genocide gupfobya genocide bihurira he no kuba bashinja Rwanda ko rukabije rukataje mu gushimuta mu kwica abatavuga rumwe nayo abashatse kubera iyo abagerageze kubabwira ko ibintu byakagombye gukosoka bose babagerekaho icyo kintu utiswe bamugerekaho ibyo byaha ubwo yari umuhutu bamugerekaho ngo ni umujenosideri yaba ari umututsi noneho nabo baboneye izina ngo bapfobya genocide ubona ko ari ibintu bitangiye gufata indi ntera ukibaza bari abadepute bo mu Rwanda baba batekereza uburemere bw'iki kibazo cya Rusesabagina kugeza ubwo bahaguruka ngo bagiye kurwanya abadepite bo mu Burayi kandi murabizi ku Rwanda rubeshejweho n'imfashanyo z'i Burayi muri twese turabizi baramutse babakupiye nkeka ko Kagame atakongera kubona n'amafaranga ahimba bari y'abasirikare cyane cyane ko mwino minsi yamaze iminsi afite n'ikibazo mu isanduku abasirikare n'abandi bakozi bose badahembwa ariko ukabona ko bo bahaguka ntaho bagiye gushyigikira amafuti yakozwe bari abantu bose bo mu nteko nshinga amategeko yo mu Rwanda harimo abize amategeko n'ibenshi barimo ariko bikaba bitangaje kubona biringagiza ibyo byaha ayo makosa ndenga mipaka baba bakora ariko ukabona ko bo basa nkaho bahawe feveri rwose isi yabahaye feveri bo bagomba gukora icyo bashaka bakabyuka bakamagana ibyo basaba ariko nkeka ko amazi atakiri ya yandi bakagombye gutangira no gutekereza byo tuvuga ngo ese ubundi bari abadepite bo mu Rwanda ni intumwa za rubanda cyangwa ni intumwa za FPR na Kagame Eric iriya myitwarire y'abadepite bo mu Rwanda we wibona n'iki ubisesenguye ubona iriya myitwarire iterwa n'iki murakoze cyane imyitwarire y'abadepite bo mu Rwanda ni imyitwarire igayitse cyane ntekereza ko umudepite uwari wese wo mu gihugu cy'u Rwanda ntekereza ko inshingano ze za mbere ziba zaramujyanye mu nteko ishinga amategeko ni ukuba umuvugizi w'abaturage akaba ijisho rya rubanda aho ni mu bindi bihugu ari nako twagatekereje ko mu Rwanda ariko byagagombye kuba bimeze ariko biratandukanye kuko abadepite bo mu Rwanda nta n'umwe ukuyemo uko bangana kose n'abakorera ishyaka riri ku butegetsi ubashyize mu gatebo kamwe wabashyira mu gatebo kagatsiko bose wabateruka buzuzamo warangiza ukagafunga kuko yuri umudepite ukabona ikintu kirabaye we ntushobora kujya hanze cyangwa no mu nteko wenda ngo uhagarare usabe ijambo uvuga ati iki kirimo kuba nticyakagombye kuba kimeze gutya byibuze cyakagombye gukorwa gutya nta mudepite n'umwe mu gihugu cy'u Rwanda wabashije no kugeza na n'ubu kuvuga
ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda. Si ukuvuga ko batabibona. Kuba abadepite abanekeza ko bize bakumva ko iba niba inteko ishinga amategeko y'Iburayi ivuze ko bagombwa gutanga ibisubizo kubwo gushimuta Rusesabagina ngo batange ibisobanuro nkaho batavuze uko bamukuye aho yarari kwemera twese kari Dubai bakamugeza mu Rwanda naho bataka bisobanuye hubwo bakihutira kwereka ko bashaka gupingana n'inteko ishinga amategeko y'Iburayi. Icyambere cyo aho bitabikwereka ko Rusesabagina ubuyo yatwawe akagezwe mu Rwanda nta nzira nimwe u Rwanda rushobora kwerekana ko cyubahirije amategeko, kuko ntekereza ko nabo yo baba bafite gihamya ko Rusesabagina ubu yageze mu Rwanda byubahirije amategeko bari kuba fiyeri byaye kuba biboroheye kwerekana uburyo yageze, kuko ibibazo babazaga ni ibintu byoroshye, ibintu biri simple kuvuga ko Rusesabagina yaje gucya na gucya intapo ya Dubai yamutanze hano kuvanagera hano kuvanagera mu Rwanda kwerekana ibyo byari ibintu byoroshye. Abo kuko bazi ko nta gihugu na kimwe gikora ibibi nk'ibyo u Rwanda rukora, nta gihugu na kimwe bigeze cyabibafashijemo, yaba gihari baba baracyerekanye. Kuba bihute kumva ko iba babwiye ko bagombwa gutanga ibisubizo kuko nta bisubizo bafite, ahubwo bafite ya turufu barisha igihe cyose ku muntu wese, kumva ko iba umuntu wari wese avuze ibitagenda agombwa kumugerekaho ko apfobya jenoside. Udapfobya jenoside aba yarakoje jenoside. Ubwo rero kuko iriya nteko ishinga amategeko y'Iburayi ntabwo bayishinza gukora jenoside, ahubwo bayishyizeho ko ipfobya jenoside. Ni ibintu bigayitse cyane, kuko ntekereza ko n'umuntu ufata mikoro agahaguruka agahagarara imbere y'abantu akumva ko agiye kuvuga ijambo ko kuba basabye uburyo kibwo kuba basabye ibisobanuro u Rwanda rugomba gutanga, umuntu agahaguruka akavuga ati ubwo abantu batwatse ibisobanuro reka tubashinze kubamo gupfobya jenoside. Ariko mu by'ukuri buri munyarwanda wese ahari agerageze ashyire mu nyurabwenge ziwe tutitaye amashuri ufite, biroroshye cyane gushyira muri logique ukumva ngo iba bakubwiye ngo rimwe guteranyaho rimwe ni kangahe, kiba ari ikibazo cyoroshye wakagombye kugisubiza kari kabiri. Ariko iba ubajijwe umwarimu akubaje ngo rimwe guteranyaho rimwe ni kangahe, ukabwira mwarimu ngo nawe kisubirize, cyangwa ukabwira mwarimu ngo icyo kibazo si ngombwa kugisubiza ugatanga impamvu itumvikana nk'iyo u Rwanda mu gutanga kuvuga ngo barabamo gupfobya jenoside. Jenoside ntibakajye bayishyira naho itakagombye gukoreshwa, kuko ntekereza ko ni nka bya bindi bavuga ngo kuvanga amasaka n'amasakaramentu niho u Rwanda rugeze. Batangi barishije bwana mu myaka yashize guhera mu myaka kuva muri za 1995 kurenda bagira muri mu myaka ya 2010 bakoreshaga bwana na za seti, ariko bimaze kwerekana ko amaturufu yose bakoresheje amaze kurangira. Basi aho bageze batangiye gukoresha izo twitaga butuyu byakarita itabara, kuko iba umuntu akubwiye ngo vuga iki nawe uvuze ibindi bidahuye nabyo, nuko nyine uba wemera ko wafatiwe mu cyuho uri mu cyaha. Ibyo bagusaba biba byoroshye kuko nta bisubizo ufite by'aho wafatiye umuntu,
biba byoroshye kuvuga ati koko nkatwe nka leta leta na igizwe n'abantu nta muntu udakosa biba byoroshye bumva ko nabo bumva ko bashaka kuzandika amateka kandi bakandika amateka meza te ya mateka bazabigaho babagaye cyose bakagombye kujya ku karubanda akavuga ngo twaribeshye rusesogera twamwibeshyeho ibyo tumuvuga sibyo twabivuze uburyo butari bwo turasaba imbabazi umunyarwanda wese na ahari turasaba Eastern Africa imbabazi ibihugu byishyize hamwe n'abanyafrika muri rusange bwo kubasebya kubwo u Rwanda rwasebeje Afrika kuko bariya biburayo babona uburyo kibafashe rusesa bagina babona ko wenda ari nka systeme Afrika yubatse ariko u Rwanda kari rwo ruyoboye iyo systeme kuba u Rwanda barushyize mu majwi bavuga ko rugombwa kumurekura cyangwa se kuba rudashaka kumurekura rukerekana uburyo kiyafashwe ntekereza ko ikintu cyorera u Rwanda cya mbere kuri leta iriho ya Gatsibo ari ukuba rwafata rusesa bagina rukamwuriza ya ndege yajemo byaba ngombwa koko rwumva rushaka kwikura mu isoni ku isoni iyo warangije kwambara isoni nuko nta ku isoni kuri leta iriho ya Gatsiko isoni dukuri bo ntacyo rivuze kuko nekeza ko burya abantu cyangwa umuntu agira umutima nama we nekeza ko kuri leta ya Gatsiko iriho ntekereza ko nta mutima nama bagifite kuko cyubona umuntu akubajije ikibazo cyoroshye naho ugashaka kumusubiza ibidahuye n'ibyo yabajije nuko ntekereza ko utatekereje kabi ariko nkanjye nk'umunyarwanda uharanira ukuri kwishyira kwizana nuko leta iriho yagafashe rusesa bagina ikamusubiza muri private jet nizanye umukene mu ndege isanzwe y'abagenzi bose imusubize Dubai kuva Dubai rusesa bagina afite inshuti afite abavandimwe natwe nk'abanyarwanda turahika turamukunze azabasha gusubira iw'amahoro bitabaye ibyo u Rwanda narwo ruzerekane uburyo kiyafashwe kurendagira mu Rwanda rureke gutangira kuvanga amasaka n'amasakaramentu kuvuga ngo inteko y'Uburayi isabye ibisubizo uko rusesa nageze mu Rwanda batangire bavuge ngo barimo gupfobya jenoside naho bihuriye ibya rusesa bagira no kuba inteko ishinga amategeko y'Uburayi ibikurikiranye naho bihuye no gupfobya jenoside nta n'ikintu kijyanye n'ibyabaye muri jenoside bavuze nuko ari ya turufu bajyaga barisha bumva ko igihe cyose bayirishisha ariko ntekereza ko ku banyaburayi bo iyo turufu irashaje ni nko gufata umuntu yakina bwana ugashaka kuyirisha butuyu u Rwanda utangiye gukinisha butuyu hejuru ya bwana ibyo rero byose bakora nibyo kwerekana ko bafatiwe mu cyuho bemeye icyaha kuko ibyo bavuga harimo kuvuga ibidahuye nibyo babazwa baye nkushubije ijambo urakoze Eric kw'ibyo bisobanuro banyarwanda banyarwanda kazi bakunzi ba radio ubumwe tukaba dukomeje mu kiganiro tujya kuyindi nkuru yaranze iki cyumweru abantu bakomeje kwibazaho cyane kw'izi impfu za hato na hato z'abasirikare bakuru ba RDF murabizi ko nta byumweru bibiri bitatu bishize uriya mukoroneri witwa Simo apfuye yari yaje mu nama i Kigali bakaba byaravuzwe ko arangije inama agiye gusangira na generali bita uriya generali Ndahiro ariko bakavuga ko ariyo wamuhaye utuzi kuko ngo yageze mu rugo agatangira kuruka maraso ubundi akaza gushyira mu mwuka ageze Kanombe bigaragara none hakaba nta byumweru bitatu bine bishize hakaba hakurikiyeho generali Musemakweli Jacques Musemakweli Jacques ntabwo ari umusirikare usanzwe ku buryo abantu babiceceka rwose bakabinyuraho bakabyihorera
cyane cyane ko muzi ko yaje no kugirirwa icyizere akayobora iriya brigade ishinzwe kurinda umukuru w'igihugu n'abategetsi bandi ari bo bita abajepe izimfu ururupfu rw'uyu mu general akaba ari ikintu nakomeje gukurikiranira hafi cyane nagikurikiraniye hafi cyane nkaza gusanga ko bigenda bikagira bifa kure cyane ariko ikintu kiza kusembura ibi byose ugasanga ari muri Centrafrica aho abibyabona babone bajye bavuga ngo abibyabona cyango ababirebeye kure ariko babikurikirana bavuga ko uyu mugabo General Musemakweli Jacques mu byo yaba yarazize ngo n'ubushuti yabafitanye na General Nyamvumba ariko noneho nkaza kugira andi makuru menshi kandi yizewe navanaga muri Centrafrica aho bavuga ko Nyamvumba yaba yarafiteyo businesses yafiteyo ubucuruzi ubwo bucuruzi bariya bo muri intelligence abo bita ba uyu bita Nyakarundi Nyakarundi akaba yarashakaga kumenya mu byukuri ibyo bintu ni ibiki ubwo tuvuze Nyakarundi muzi ko akorana n'uri yabita ushinzwe iperereza nawe uwo bita Nzabamwita umwe yashinzwe iperereza ryose undi agashingwa external iperereza ryo hanze aba uyu mugabo Nyakarundi na Nzabamwita bakaba barabazaga uriya General Musemakweli ngo agire icyababwira muri bimwe mu by'ubucuruzi General Nyamvumba yabakorera muri Centrafrica ariho tujya tuvuga ngo abanyarwanda kazi barimo barohereza abana ba rubanda muri za Centrafrica ariko ntagari ukubungabunga umutekano ahubwo bari muri ya gahunda yo kujya kwishakira imitungo ariko mu gihe abana b'igihugu babagenda bakagwa mu bintu batanazi noneho ubwo mugo bucuruzi amakuru nakomeje kubona nuko ngo General Nyamvumba yaba afiteyo ubucuruzi ariko atabwiye bariya bagenzi be bakaba barashaka kumenya iby'ubwo bucuruzi banyuriye muri uriya General Musemakweli Jacques ariko akabatsembera ntagira ikintu abamenyesha arabihorera aribyo byaje kuvamo ruriya rupfu rwe murabyibuka ko akenshi na kenshi buriya nibamwibuka twarabibonye bashatse kugira ngo Musemakweli Jacques abe nka Rutatina ubwo bashaga kugereka ikibuye kuri General Rusagara babwiye Rutatina bati ni wowe ugomba kujya gushinja muramu wawe nibyo bashatse gukora rero nuriya General Musemakweli Jacques bamubaza ku by'ubucuruzi bwa Nyamvumba cyangwa Nyamvumba nabo bafatanyije hariya muri Centrafrica baba batarabwiye FPR akaba yarabimye amakuru nyuma yo kumwima amakuru nta kindi cyavuyemo ni urupfu rwe ubwo yatabarukaga saa saba n'igice za mu gitondo RDF ikabanza gutinya kuvuga ku rupfu rwe bakabanza gusa naho babanza gutegereza ngo bumve umwuka uri hanze bari barushatse kutabivuga ariko byari byamenyekanye ariko nyuma baza kuvuga ngo urupfu rusanzwe ariko urupfu rusanzwe muri FPR turaruzi turazi ibyari byo turazi uriya Colonel Simo yari yavuye mu Ruhengeri Musanze yitwaye yaje mu nama asangira na General Ndahiro nyuma icyakurikiyeho yarapfuye ariko ukavuga uti andi makuru tugumya tubona nuko bamwe mu basirikare ba RDF bakuru harimo barenze batanu aka kanya barwaye ariko tutarimo kumenya ese ni COVID cyangwa ni twatuzi kwa munyuza nk'ubu harabarembye tuzi tutari buze kuvuga amazina ariko turabazi ariko ni abantu urugero rwa majoro tumushabe Benjamin ararwaye ararembye ese ni COVID cyangwa n'utuzi ariko hari n'abandi bagira kuri bane turimo kwibaza ibombori mu RDF kandi bigaruka ugasanga ari amatiko agenda turuka mu
mu makimbirane baragiye bagirana kera ukibaza uti umuntu nka Nyakarundi ko yabaye Burundi murabizi ko nuri ya Jacques Musemakweli yabaye Burundi nyuma kaza kujya ndakeka za Rubumbashi niba nibuka neza ukavuga uti abanyakarundi no kwikundisha ku ngoma cyangwa nibombo ribombo rimwe RDF mu bintu bijyanye n'imitungo cyane cyane ko bose bona ko amaso bayahanze muri Central Africa nta kindi kibajyanye uti kujya kwibayo gusa wende kiba kibabaje nuko ari abana ba rubanda bibwira ngo bagiye kunga umutekano muri Central Africa ariko mu byukuri bimeze nka bya bindi bya bakabarebe ubwo bajyaga muri Congo bagiranaga abana ba rubanda ngo baproteje cyangwa barindi birombe batukuragamo amafaranga yabonetsemo ni bande bayashyize mu mufuka ni bakabarebe na Kagame ayo mafaranga barayifunze batitaye ku mfubyi cyangwa imiryango yasigaye iheruheru kubera ko abafasha babo cyangwa abana babo baguye muri za Congo none bakaba bongeye gusubira muri Central Africa naho bajyanywe no kwibayo diama na zahabu n'ibiti n'izindi businesses zindi bashobora kuba bajya kugurishayo ibintu ukabona ko mu byukuri bariya ba generali banyuriye mu bacuruzi bimwe twita abashumba n'ibiki byose ariho bagiye gukoreshwa muri Central Africa kugira ngo bashobore kubyaza ziriya ntambara mu musaruro ariko mu byukuri abanyarwanda akaba nta kintu babiziho none Eric wowe izimfu zatu na hato zo muri RDF kandi bigaragara ko ari uruntu cyangwa ari urwikekwe mu gisirikare cya RDF ese ibi byaba bisobanura ko kiriya gisirikare bajyaga batubwira ngo ni umutamenwa aho nkongo ntabwo yaba yarakigezemo murakoze kuwo kunsubiza ijambo biratangaje cyane kuba igihugu cy'u Rwanda generali muzima ashobora gupfa igihugu cy'u Rwanda kindi kibona ibisobanuro ku burwayi bw'umu generali ariko amakuru nabashe gukurikirana nanjye atari ivumbi nuko umunsi yapfiriyeho yapfuye umunsi wari waciyeho yahoze asangira n'abandi baserikare bageze muri batatu cyangwa bane ariko agitaha nibwo yumvise atameze neza ubwo mu Rwanda byo biroroshye cyane cyane muri sisiteme y'agatsiko ukoresha utuzi twa munyuza siwe ubaye wa mbere duhitanye ni benshi cyane ariko kuba leta n'umuvugizi wa gisirikare yari yagize ubwoba bwo kubivuga nuko bazi ko nabo byabatunguye mu buryo yapfuyemo kuko abasirikare benshi cyane byarababaje mu buryo burenze urugero kuko uriya mu generali asa nkaho yari umu generali ukunzwe cyane cyane ariko akunzwe n'abasirikare nakwita bato kandi urabizi neza ko mu gihugu cy'u Rwanda yukunzwe kurusha undi uri hejuru yawe ho gake cyangwa uri niyo yaba atari hejuru yawe munangana ariko wundi akaba akunzwe n'ibukuru igihe cyose babona ko uri ikibazo generali Musemakweli byagaragara ko kubwo urukundo yasaga nkaho yari akunzwe n'abasirikare kandi uburyo nawe yabiyumvagamo aganira nabo byari bimaze gusa nkaho biba ikibazo muri bamwe mu basirikare bakomeye inzira yonyine yo kumwereka ko atakwigarura imitima y'abasirikare bose nuko bamucecekeje ari nabyo bakoze
bakoresheje abasirikare bagenzi babo kuko ntekereza ko ibiba mu Rwanda nta kindi gihugu bibamo aho umusirikare muba mwarajyanye ku ikosi uzi ibyo mwaciyemo ushobora gutumwa n'umusirikare mugenzi wawe ati kora iki ukagenda ukagikora kandi uzi ko ari ubuzima bwo bwa mugenzi wawe ugiye gutwara kuri njye no ku Banyarwanda benshi bamaze kubona ibyo Leta y'u Rwanda ikora si ibintu bitangaje kuba Abanyarwanda cyane cyane baba bakunzwe bagenda muri buriya buryo yurebye neza ukareba ukuntu byagiye binyuranamo uriya mujenerali ni we waruhagarariye ikipe ya APR ntekereza ko yari amazeho nk'imyaka ntibeshye imyaka irindwi ku buyobozi bwa APR ajya gukurwaho yamaze byibuze nk'amezi abiri cyangwa ukwezi kumwe atajya agaragara mu binyamakuru ahubwo visi perezida we wungirije Mubaraka Muganga ari we usa nk'aho ayobora ufite umwanya w'uperezida ariko ari visi perezida we yaje gutungurana ariko kuri njye bitantunguye ari Mubaraka Muganga ubaye perezida w'ikipe ya APR ubwo yakuweho nzi ko abantu benshi batabashije kubyumvisha ntibabashije no guhabwa ibisobanuro ntekereza ko nta byumweru bibiri bishize akuwe kuri uwo mwanya nyuma y'ibyumweru bibiri birashize ngo ubona waragiye igihe cyose ku Banyarwanda bose bareba n'ujya ubona ko ushaka gukorera Leta y'agatsiko Leta y'ingome ujya umenya ko mu kuguhemba uzajya uhembwa koko ariko ibihembo byayo bya nyuma batanga iyo bamaze kubona ko ibyo wakoresheje bihagije no kukwa ku buzima ubuzima si wowe wabutanga ariko kubwaka babwaka mu buryo bwo mu bufindo uburyo wabukoramo kuri bo babona ko biboroheye cyane ari nayo sisitemu bakoresha so ntibitangaje kandi si twabibashimira kuko kuri twe buri munyarwanda wese ahari hose afite agaciro ku gihugu cy'u Rwanda afite kwishyura akizana yaba ari umusirikare wa RDF kuko ntekereza ko bose hari abazi ukuri ko kwijana ku ijana bose siko bafatanya gukora ibibi n'agatsiko iyo babonye umuntu nkuriya babona ko atemeranya nabo ibyo bakora baramwikiza cyangwa babona ko akazi bamuhaye ari ngombwa ko bakamukuraho bakabona n'ahandi bashobora kumushyira nabwo baramwikiza kandi ari nako bagomwa Leta y'agatsiko ni ukwihemba abayikora bose nuko birangira bahembwe ijambo ni ryawe urakoze Eric nongere nkosoremo gake aho nari nababwiye ngo uriya koloneli Simo wagapfuye yaje mu nama i Kigali ntabwo ari generali Ndahiro bari basangiye ahubwo ni generali Nkubito Eugene bari basangiye twongere nkosoremo gake na kari kaciyemo urakoze Eric ku ibyo bisobanuro twongere tubwire abantu dusobanurire abantu ko urupfu rwa generali Musemakweri Jacques dukomeje kurukurikirana kandi ndakeka ko bara abo mu gatsiko barabizi gusa abanyarwanda bashaka kumenya ese uriya mu uriya Nyakarundi General Nyakarundi Nyakarundi kwa barukwikundisha kuwamuhaye uriya mwanya cyane cyane ko tubizi ko umugore wa Kagame ariwe wiyegereje uriya Nyakarundi akiyegereza Kazura akiyegereza nabari abaruki urabona ko barimo rero
bashaka kwerekana ko bakora akazi cyangwa bagize gute ariko kirimo kuza tikangayikisha abaturage abanyarwanda nuko harimo kuzamo ya munyangire bakagabamo nutwo bagiye bapfa mu myaka yashize murabizi ko bari abasirikare ba Kigali hari ukuntu akaruta kandi kakamira baba baragiye bahurira muri za businesses zimwe na zimwe murabizi baba baragiye bakubitana imitwe mu tu business tumwe na tumwe haba harimo nk'umusirikare uzi gushakisha ugasanga bagenda bamuregaguzwa muregaguzwa cyane cyane ko uyu general Musemakweli Jacques we yari no muntu ushobora kubazi no gushakisha nkeka kwigeza no kwinjira mu bintu by'ubwubatsi n'iki no umuntu wari uzi kwidebriya agakora ubuzima ariko akaba hari abandi babari hariya gusaba akazi kabo ari ukujya gucuruza akanwa niko nzabyita cyane cyane ko nkuri ya Nyakarundi nyine bamwiperereza niko icyo cyahemberwa no nakanwa nyine ibyo yavuze n'ibyo bimuhemba bikwereka ko mu makuru nari mfite ko harimo twa conflict tuba tugiye tuva hirya no hino two mu myaka yashize bakaba baprofita nyine kwikiza umuntu bitewe n'ibibazo bindi biriho ariko badasobanura rubanda kuko nkaba mvuga ngo twongere tubwire bari Nyakarundi n'umuntu bita uriya bakorana bita nzabamwita dore ko bombi bari mwiperereza ngo baba barimo gupingana nyine kugira ngo bavuge menshi cyangwa bicishe benshi ibigaragara ko mu minsi iri imbere ibi byumweru n'amezi ari imbere ntabwo biraza kuba byoroshye mu RDF kubera yuko harimo uruntu runtu harimo bomburi bomburi kandi nta handi va ugenda ubona ko ariko akugirana udushyari no kwikundisha ibwami yakwemwe na imwe bakaba bagendera ku bintu biba bifatika tuvuge mutwo dukomfi baba bafitanye hagati yabo ariko bo bagera imbere bagera ibukuru baka bakitana abanzi ngo ntibatanze amakuru ngo nkeka ko rero bavuga ko General Musemakweli Jacques atatanze amakuru yaba ari umugambanye ariko mu by'ukuri banyarwanda banyarwandakazi amakuru mfitiye gihamya nuko bigaruka urupfu rwa Jacques Musemakweli rugaruka rugafatira umuzi hariya muri Central Africa mu bijyanye n'ubucuruzi ariko bakiyongeramo n'utundi tuntu baba baragiye bakubitana imitwe hagati ya Jacques Musemakweli n'abari y'abanyakarundi na nzabamwita n'abandi bakinjira bamwe na bamwe bigaragara ko muri RDF bombori bombori birakomeye kandi nkuko tugumya kubyumva ntago ari abangaba gusa mutegereze muzabona ko hari n'abandi bazabigenderamo kubera yuko ilisti zaba ndende kubera ko biragaragara ko hari ikibazo mu RDF icyo gihe nicyo tutazi ariko ibyo byose uko bizagenda kose tuzagenda tubagezaho amakuru yuko ibintu bigenda bihindagurika cyane cyane ko tuba tuyafite kandi atugeraho none Eric dukomeza ku ngingo ya nyuma turagaruka kuri ya mdamu idamange iryabagwiza Yvonne idamange iryabagwiza Yvonne leta ya Kigali ikomeje gushumuriza cyangwa guteza tuzavuga ngo ni baba mutsi wagira n'abantu bashinzwe gukoreshwa igihe cyose hari uwavuze ukuri bavu byavuye kuri bariya ba Tom Ndahiro biva kuri uriya bakoresheje Muhire wavuye Moreale ariko Muhire bari bamuza agifite radio hano ibyo yavugaga turabizi ntataniye na Yvonne umuntu nkuri akaba yakoreshwa mu gushaka gusiga ibyondo Yvonne ariko noneho bagiye kure aho barimo gukoresha bamwe mu bacika cumu ariko mu by'ukuri kongera tubivuge kuri ya mudamu ari intwari kubera yuko erega nahoze mbona umudamu umwe uwo bita Yolanda avuga ngo afata ngo uriya mu Yvonne ngo nk'umugambanyi ariko mu by'ukuri umugambanyi niba ari abantu muri ibuka kizita ashobora gupfa ntibabaze leta uburyo yapfuyemo uburyo bigara yakwiswa ntibahaguruke ngo babaze uburyo umucika cumu nka Rwabukamba yapfa ntibasoke ngo babaze icyamwishe n'icyo bamwitiye uburyo bari abacika cumu bose bagiye bicwa ni liste ni ndende cyane abandi bakamburwa ibyabo iyo ibuka ntigira ikibaza ariko kubera yuko ari babakozi nyine bakoreshwa
bameze tuzabwe ngo ni nkazantozo ziba ziri hariya ziryamye igihe cyose haruvuze ko ari kitagenda kuri leta bagahita babwira bati nyamuneka muhaguruke urugamba ruraje bigaragara ko uyu mwana w'umukobwa yaje avuga ibintu bikomeye byakagombye kuba bivugwa n'abari abadepite bahemberwa kubivuga yagombye kuba bivugwa n'abari abasenateri bakagombye kuba aribo bavugira rubanda ariko bararuciye barumira abaturage nzarira bishe baruciye barumira nawe mbona ka video aho abantu batangiye kugwa mu muhanda bamuhagisha shikamata akazuka bikwereka ko no mu nzu noneho harimo abamerewemo nabi ariko mu gatsiko ngo nibakimbagire gitore ariko barimo bahashirira ariko umuntu nka Yvonne yaza agiye kuvugira abaturage tariko nyamuneka nyamuneka mudohori mureka abantu bakore niba mudashoboye kuba mwagira icyo mubafashisha bagatangira kumutereza abantu no kumutera ubwoba no kumuhungeta ariko sibyo ko bitaraza kuza gukunda Yvonne ntabwo nkeka ko idamange Yvonne ntabwo nkeka ko akiri we wenyine ndakeka ko n'uwa rubanda kubera yuko yafashe umurongo wo kuvugira rubanda wakagombye kuba ufatwa n'abari abadepite za nkuma mashi za kadahumeka bari abadepite buriya muzababone ni bakadahumeka abasenateri bakadahumeka kandi mu gihe baba basizweho na FPR birumvikana nta jambo bafite ni bipupe bijya hariya gusa kugira ngo FPR na Kagame bitambukirize imishinga yabo bashaka kuko ntacyo bajya babaza uzigira bumva bakubwira aho amafaranga ajya aho nka Kagame aza muri Toronto kwirebera basket kubera ko ari ikipe akunda Raptors Toronto Raptors noneho yabona arena nziza rwose agitegera Kigali agahita ababwira ati mujye kureba Gatete hariya muri Beneri abaha amafaranga mutangire mwubake nta mudepite ubizi nta musenateri ubizi bakaba binjiye mu madeni gutyo ikintu bashyize imbere atari wo mushinga wihuta cyane ntuzigere babona basura amafaranga mu guha rubanda amazi meza buriya bayatanze ntacyo twavuga akuzabona mu bintu mu bikorwa byo kwiyemera kandi nabyo byabo ku buryo yo bubatse ari amahoteli na yabo ntabwo ari abanyagihugu ibaguze ziriya ndege nizabo nizo zigumya n'ubundi no kujya gushimuta rubanda mwaribonye ko iriya ndege ubwo yajya gushimuta Sankara niyo yakoreshejwe batumye uriya Nyamvumba none iyo ndege none niyo ngiye gukoreshwa n'ubundi bajya gushimuta Rusesa bagina bikwereka ko imishinga yari abantu nta ni ku giti cyabo ntabwo bajya batekereza rubanda ntacyo babwiye niyo bapfa bagashira ntacyo babwiye bo bari muri business z'igihe kirekire ariko n'ukureba kure kubera ko ngenge buri munsi nzajya mbabwira ngo igihugu kiruta umuntu kandi igihugu kiruta Kagame na FPR kandi kibigaragaza nuko bazavaho bakagenda icyo gihugu kigasigara n'abanyarwanda bagasigara icyo kintu abantu batajya batekereza bumva ko uyu munsi bakomeye ntibatekereze ko ejo bundi bizahinduka kandi bakazabazwa ibyo byose bakoreye abanyarwanda none Eric uyu mwari uyu mutegarugori urimo uramubona ute usibye ko nongera no gushimira abanyarwanda bakomeje kumuba inyuma no kumukomeza kubera yuko iriya nijwi rya rubanda Kagame na FPR bagomba kubona ko ibintu byahindutse dukeneye impinduka kandi iyo mpinduka dushaka nta kundi bizagenda FPR igomba kumva abayibwiza ukuri naho bari abadepite n'abasenateri navuga ko bahagarariye Kagame na FPR ntabwo bahagarariye rubanda bose ko bahagarariye rubanda bari kubabariza rubanda Eric wowe urabivugaho iki n'iri terabwoba ni uguhungeta idamange Yvonne bikomezemo ubona ko rwose yabaremereye umudamu yabaremereye biragaragara ubwo batangiye kwitabaza bakubiseho batomu ndahiro byanga gufata bakubitaho za bishyashya byanga gufata bakubitaho bari bose byanga gufata none binjiye mu wacika cumi ngo aribo bamurwanya ariko sinzi niba biraza gufata kubera ko hari igihe twari tubakeneye ngo bavuge nko mu rupfu rwa Kizito ntitwigeze tubabona ariko umuntu abarije abantu barimo kwishwa n'inzara FPR nyamuneka mutubyare ariko se wowe urabibona gute Eric murakoze nta kintu kibaho kinshimisha byo mbona umutegarugori nka Yvonne ahaguruka akabasha kuvuga
icyo yumva yakagombye kuvuga, icyo yumva ko ariko kuri ukuri nyako, ukuri gusesuye, akabasha kuvugira mu gihugu cy'u Rwanda, ni igikorwa cy'ubutwari. Nta muntu n'umwe ushyira mu kuri, ushyira mu nyirabwenge, ushobora kuba wamugaya. Kereka abantu bakora batagira icyo bitayeho na kimwe ku nyungu z'Abanyarwanda, abo bo bamugaye, ba bandi bakurura bishira, ba bandi bamemuke ndamuke, nibo bonyine bonyine bashobora gutera ibura mudamu. Byerekana ubugwari, umuntu nka Tom Ndahiro, ariko nta kintu ibyo yavuze byose abaturage b'u Rwanda mbahaje na kwijana ko bamweretse ko bashyigikiye idamanye, nubwo batahaguruka ngo bavuge, ariko ku mbuga nkoranyambaga kuri like yugiyeho, usanga uriya mudamu yaratsinze Tom Ndahiro ntabwo ari igitego kimwe, yatsindishije umutwe, atsindisha ukuguru, yewe anashyiramo n'ibitego byinshi cyane. Kubwo Tom Ndahiro ibyo byose yamubwiye, abaturage barahagurutse bose bamwereka ko ibyo avuga ntacyo byafata, ibyo avuga atari byo, kuko yubonye ibyo yavuze byose abaturage bashyizeho unlike ko batigeze babikunda. Ariko byibuze kuri uwo mudamu abaturage beretse ko bamuri inyuma, ko byibuze ari we muntu w'umutegarugori wabashe guhaguruka akavuga, kandi akavuga ibyo bakagombye kumva cyangwa byakagombye ubwo no kuvugwa n'abadepite n'abasenateri batabashe kuvuga ku myaka 26. Kuko ari nkanjye mfite ububasha, nkagira ubushobozi, nuko umudepite uwo ari we wese mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa umusenateri uwo ari we wese yakagombye kujya yinjira muri iriya nteko ishinga amategeko, yinjira yishyuye kwinjira, aho kugira ngo leta ibe isoresha abaturage, bishyu imisoro y'abaturage ijya kwishyura abadepite n'abasenateri. Kuri njye nakagombye ubwo kuba nishyuza abadepite n'abasenateri, kuko ntacyo wamaze, cyambe ni ukujya gusajisha intebe zaguzwe mu mafaranga y'imisoro y'abaturage, bakongeraho guhembwa amafaranga yavuye mu misoro y'abaturage, bakongeraho kujyayo kuvuga ibidakwiye bidafitiye inyungu n'umuturage n'umwe w'igihugu cy'u Rwanda ahava akagera. Kubwo bavuga wababazi bakagombye kuvuga ibigoye abaturage, kubwo bakavuga ibibongamiye abaturage. Kuko ntekereza ko nk'umuntu nka Tom Ndahiro igihe yihaga kuvuga nabi uriya mudama mushinze bitagombwa gushingwa, ikintu cya mbere abadepite bari gukora cyeko cyari cyo guhamagaza Tom Ndahiro mu nteko ishinga amategeko, bakamuha itegeko ryo kutongera na rimwe gukoresha ikinyamakuru cyangwa kuvugira ku rugo rwo rwose, kuko ibyavuga ntago Tom Ndahiro yunga abaturage, ahubwo Tom Ndahiro atanya abaturage, uriya ni gasenya miryango, ntago ari umuntu watuma abahutu, abatutsi, abatwa bishyira ngo bizane mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe Tom Ndahiro
atari yakekekeshwa na wamuhaye akazi cyangwa ngo yicazwe ku gatebe kuko nawe ari amafaranga ahembwa cyangwa abona bitewe n'ibyahagarariye niyo amuha kwishyira hejuru no kuvuga ibyo atakagombye kuvuga kuko ntekereza ko hubwo amafaranga yakahembwe Tom Ndahiro n'abadepite n'abasenateri ayo mafaranga bakagombye gufata amwe muri yo bakayaha uriya mudamu kuko nzi ko we uyamuhaye byibuze afite umutima w'ubumuntu no kuba yabasha gufasha baba Eric naguciye mu ijambo hari umuntu nyandikiye hano arambwira ngo iriya nteko nshinga amategeko yo mu Rwanda wayihagarika tugashyira yo uriya Yvonne yakora akazi karuta akabari abadepite bose bicaye hari yabashyushye intebe ibyo byo nibyo ijana ku ijana ndemeranya n'uwo muntu kuko niyo wafata Madame Ingabire ugafata Barafinda Sejikubo ugafata Yvonne Damange ugafata Vigitwari Ngabire na Karasire Mabure na Diane Rwigara ugafata Maitre Maitre Ntaganda abo bantu baruta abadepite bose umubare wabo n'abasenateri bose ubashyize hamwe barabaruta ntekereza ko ibyo umuturage avuze ndamwunga ukuboko ijana ku ijana bibaye ngombwa bikaba ibyo igihugu cyatekana igihugu cyajya muri ya nzira ya demokarasi twifuza ubwo rero niyo mpamvu igihe cyose umuntu nka idamange dufite nk'abantu nka idamange icumi mu gihugu cy'u Rwanda tukagira icumi bayingabire Vigitwari ku rwego rw'abadamu ndakubwiza ukuri ko nta mwaka washira none wakongera ugafata abantu nka Maitre Ntaganda ugafata umuntu nka Diane umwari Diane ugafata umuntu nka Karesire Mabure igihugu gikeneye intwari ntabwo gikeneye ibigwari ntabwo gikeneye babantu b'ibifu binini babantu b'inda nini zananiranye igihugu gikeneye abantu bashobora guhaguruka bakavugira wa muturage urimo kurara ubusa uraye atariye atagize icyabona kandi uwo muturage na n'ubu abari ku gitutu cyo kwishyura imisoro yo guhemba za nkorabusa zijya gushyushya intebe mu nteko ishinga amategeko birababaje cyane kuba abanyarwanda bose aho bari hose batari biyumvishamo ko igihari iki kumva ko hari abanyarwanda bakiri muri bwa buzima bwa sibindeba banyarwanda banyarwanda kazi inshuti z'u Rwanda rubyiruko nibande bireba kugira ngo igihugu cyacu twarazwe gisubire ku murongo ntabandi bireba birareba nje wowe birareba buri muntu wese ufite inkomoko cyangwa isano kuba yitwa kari umunyarwanda buri munyarwanda wese yakagombye kujya haguruka akavuga ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda mu gihe buri wese yakabaye nkuri ya mudamu idama kuvuga yumva ko arifura ibyamo kuvuga ko avugira ukuri turabizi ko kuba yaramaganywe mu rwego nka ruriya nuko ukuri kurajyana
ukuri kwareba ari abantu ziranku ankora busa kuko igihe cyose umuntu avuza ukuri ntekereza ko wowe uri hejuru uziko ufite kwica cyangwa ugakiza nta munsi n'umwe wa muntu azamutoteza niho mpamvu igihe cyose cy'u Rwanda umuntu wese uvuza ukuri yatishwe aratotezwa ariko nitwego turimo kuba umwanya wo gutoteza bagenzi bacu kwakagombye kumva ko iyo umuntu ahagutse aravuze ejo nawe haguru kuvuge kugira byibuze umwereke ko muri kumwe kuko kuzagomba no igihe cyose mu Nyarwanda ahuri hose uba uri mu gihugu cy'u Rwanda uri hanze y'u Rwanda baravuga ngo nubona umuturanyi wawe barimo kumwogoshesha ibuye umutwe watangira uteremo amazi n'isabune kujya byibuze nibatangira ukogoshesha ibuye byoroye icyo nshatse kuvuga ni iki nuko ibibaye kuri mugenzi wawe kuwo wita ko wenda ari kure wowe ukiri kure batazakugeraho vuba ntuzi uko agatsiko kakora isaha n'isaha kakugeraho wavuga utavuga kagushatse kakugeraho ibyiza ni ukuvuga ukabyibuze yuvuze ugiye mu bundi bwishingizi buruta ubwo uburimo utavuze ntekereza ko guceceka kwanyu n'ubugwari guceceka kwanyu niko guha igihe na garanti leta y'agatsikiriho kuvuga kwanyu ni uburyo bumwe bwo kwirangiza no kwikuraho mu nzira itomoye icyo mbasaba gukora ni ukuvuga kuvuga kandi mukavuga ibigenda n'ibitagenda ibigenda kuko ukawabishima ibitagenda nabyo ukabigaya ku mugaragaro bikajya imbere y'abaturage kandi ukavuga n'impamvu ubyerekanye kandi n'icyo wifuza kugira ngo bikorwe abatabasha kubikora bakakurwa mu nzira kuko hari ababishoboye nka madamu Damanga arabishoboye ibyananiye abasenateri nziko yabikora ibyananiye abadepite Ingabire Victoire yabikora igihe ni iki abadamu nabo bumve ko igihe ari iki cyo kuharanira kwishyira kwizana kugira ababyibuze mujye muraga abana igihugu kitazira umuze bayi gushubisha ijambo murakoze Eric tukaba tuganye tugana ku musozo w'ikiganiro cy'uno munsi nongera kubwira abanyarwanda ko ibintu byo kwigira ba nyirantibinde ba igihe cyose wumva ko yatari uwawe byabayeho ntacyo yabikubwiye ariko tujya tubabwira ngo uyu munsi abari njyewe ejo ari wowe ejo azaburiya bigaragara kuko bizagenda kose mu gatsiko bo bazakomeza kugenda baringanya rubanda kandi twarabibonye byagiye biza buhoro buhoro mwajya bavuga ngo byaje tubireba uko byagiye bizamuka twagiye tubireba ariko akakanya leta ya Kigali ikabigezaho itangiye kwita abacika cumi ngo bapfobya genocide cyane ikintu kibabaza cyane ahubwo nkeka ko aribo ubwabo bapfobya genocide iyo bafashe umucika cumi bakamushinja ibyaha nk'ibyo bigaragara ko babikoresha mu zindi nyungu zindi za politike kugira ngo bashobore kugira abo bikiza cyangwa batetekesha ariko tukaba twabwira leta ya FPR ko igihe cyageze ibyo barabikoresheje wenda hari igihe byababyariye umusaruro mu myaka 23 ishize hari igihe babikoresheje ariko nkeka ko imyaka turimo n'ikinyejana turimo isi yarangije kwegerana kandi abantu bafite amakuru bigaragara ko bakagombye guhinduka bakamenya ko byanze bikunze uko bizagenda kose abanyarwanda bagomba kuzafata icyemezo kandi bagahindura ibintu ibyo byo rwose babyanga batabyemera nge buri munsi njya mbabwira nti Kagame na FPR ni ikibazo cy'igihe uko bizagenda kose bizahinduka ntabwo tuzi ngo n'ejo cyangwa ejo bundi ese ni ryari ari cyangwa ngo tumenye ngo bizagenda gute ariko ikigaragara cyo nuko hari ibisashi cyangwa hari icyizere cy'uko
ibintu bizahinduka kandi ntabwo ari kera mu gatsiko bo barabizi langage cyangwa imvugo tuba tuvuga barayizi baradukurikirana cyane no ngenongerana n'abashimire cyane njye mbona rwose YouTube yacu bari abayobozi bayireba na bari abajenerali barayikurikira harabo njye mbona bakurikiye bikwereka ko ibituba tuvuga harimo abajenerali bafite umutima bifuza ko byahinduka harimo abakoloneli bafite umutima bifuza ko byahinduka nubwo wenda bagifashwe nubwo bwoba bababitsemo ko nkavuga nti umuntu avuka ipeti rya suriyetona akaba riyetona akaba kapiteni akaba majoro akaba riyetona koloneli akaba koloneli akaba riyetona general de brigade kwizuza abajenerali atazi ayo mapeti ahabwa icyo ari cyo ko yakagombye kuba ari mu nyungu z'igihugu batari mu nyungu z'umuntu ejo cyangwa ejo bundi uzafata indege akirukanka ku buryo ubwo ari bwo ubu cyangwa ubundi kuko turabizi ko uko bigenda kose agatsiko ka Kigali igihe niki nabamenyesha ko nongere mbisubiremo nabwira abanyarwanda ko agatsiko katagame na FPR n'abantu bakeya nagara FPR yose ega iyo turimo dutabariza rubanda harimo nabari abo muri FPR bagomba gutabarizwa nabo bagomba gutabarwa kuko bari bose bafashwe bugwate abo bose birwa bakoresha biriya byose nabo nabatabarizwa mwese bansobanura gute ko abajenerali bagenda bagacicikishwa bagafungirwa iwabo murabazi benshi abasirikare mu iki gihe cya covid abenshi babafungiye iwabo ntibemeye gusohoka batasabye uruhushya unukibaza imwe mugasanga basaba uruhushya ku mukapiteni cyangwa umumajoru wicaye ahantu muri ofisi ugasanga ari ibintu byo guteshwa agaciro ahe naho njya nsubira inyuma nkibaza nayo ku bundi yamapeti menya ari aya Kagame abihira ntabwo ari ay'igihugu kuko yakaba yari ay'igihugu baba bazi n'inshingano za generali icyo biba bivuze cyangwa inshingano za koloneli icyo biba bivuze ku gihugu bigaragara ko rwose ari amapeti bahabwa na Kagame kubera ko ashobora kubakoresha icyo ashatse kuko ndavuga niyo yaza kuba bazi valeri cyangwa bazi agaciro k'ayo mapeti bafite mu nyungu z'igihugu ntabwo Kagame n'agatsiko bakagombye kubayobora gutama aho bakoresha ibintu nka biriya ntawuzi uyobora cyane cyane ko mwino minsi turimo turibaza ese ninde urimo gufata ibyemezo nkeka ko banyakarundi banyura hariya bakavuga ibi kabare bakanyura bakavuga ibi bamubarake muganga we ngira ngo baracecetse noneho Alexis Kagame iyo za cyangugu akavuga ibindi nzaba mwita akavuga urabona ko harimo ikintu cy'akaduruvayo cyangwa akavuyo mu miyoborere y'igihugu kakanya aribwo abantu barimo baribaza bati se igihugu kiyobewe nande mu by'ukuri ko ubona ko wagira ngo intama zabuze umwungeri ni ikibazo turimo gukurikirana hafi ariko abagumije gukurikirana ibintu by'amateka nahoze ndeba abadikitateri bose babayeho ukurikiranye ba Bokassa uko byagenze ugakurikirana ba Mobutu ugakurikirana ba Saddam Hussein ugakurikirana ba Gaddafi ubona ko abanyagitugu cyeka byose iyo bagiye kuvaho cyangwa bagiye kugwa iyo ingoma yabo igiye kugwa hakunze kubamo ikintu cya bombori bombori aho batangira kwikekana bakicana bakigizanyayo ibyo tubona n'ubundi muri FPR turimo turabireba cyane turabikurikirana hafi uko bigenda kose uyu muyaga w'impinduramatwara ntabwo uraza kubasiga amahoro kuko turabibona ko mu gihugu imbere harimo serwakira kandi ya serwakira nkeka ko izasiga isenye ganzu cyangwa kakazu ka FPR kubakiye ku musenye cyane cyane ko batigeze batekereza kubaka ibintu birambye nta kindi ni ukubaka iterambere uhereye cyangwa ushingiye ku baturage abandi bo ngo bahisemo kuzubaka iterambere bigamije kwerekana ubwiza cyangwa gufata neza abanyamahanga birengagije abaturage ariko nyamara ngo wiringire inkumi mu nzu byakika gutamaza ibi twarabibonye FPR yabeshye abanyarwanda ngo muri Vision 2020 abanyarwanda bazaba bari bameze ngo nka Singapore ya Afrika ariko muri 2020 mwarabibonye ko abaturage bari muri baba basenyerwa bishwe n'inzara nta muntu bitaho bigaragara ko FPR
yapfunyikiye ikibiribiri abaturage none abaturage batangiye guhaguruka no kubaza aho byahereye ariko ukabona ko bakiyibwira ko bapfuka banyarwanda nyarwanda kazi murabizi ndibuka ubwo nari nakoreraga I Kigali mu myaka 5 igice nahamaze kuva muri za 2013 najyaga mbona kuntu iyo saa 8 saa 9 zagiraga mu nguni zose imihanda ibiri ihurira wahasangaga abasirikare batandatu abapolisi batandatu abadaso batandatu ukibaza igihugu gifite umutekano abasirikare na mashini gani cyangwa mitrayezi mu mihanda baba biteguye umwanzi uvuye hanze ukibaza bikakuyobera mu bihugu birimo umutekano turabizi yuko umutekano ucungwa n'abapolisi ibyo ni ibisanzwe ariko muri kiriya gihugu ku manywa y'ihangu ukabona abasirikare bari kuri musururu moja bari na za katimba na za mbunda bita ngo ni za lance rokete rwose batembera muri rubanda ukavuga utari ku butegetsi n'ubwo bubeshya abaturage bubakiwe ku musenyi isaha n'isaha bushobora kugwa kandi nta kindi koko yubakiye ku iterabwoba ikintu cyose urakikanga bari abantu ba Kigali mwabibonye ko ikintu cyose bakikanga abadepite bagize icyo bavuga ku Rwanda ku makosa bakoze mwishimo to ryose sabagina eh murapfubye genocide umuturage yavuga ati ko mwansenye ntimunyishure eh uragwanye gahunda za leta ubona ko wagira ngo FPL n'agatsiko ntabwo ari abanyarwanda ahubwo ni abakoloni baje gukoloniza abanyarwanda kera kubona ko ntacyo bibabwiye bagenda bagasenya kugira ngo ikibanza cya Kangondo ya mbere n'iya kabiri gihabwe madamu first lady bira bintu birababaje cyane amafaranga babasabaga ntageze kuri miliyari esheshatu niba bashaka ibyo bibanza kugira ngo bimure abo bakeneda be guturana n'abakire nibabishyure itegeko nshinga rirasobanutse itegeko nshinga ry'u Rwanda rirasobanutse iyo hageze ko ahantu hashyirwa ibikorwa remezo rirasobanutse icyo rivuga ugomba kuexproprie umuntu ugiye kuvana hano ntabwo ugomba gusenyera abantu FPL ni ikibazo itangira gusenyera abantu hano bijifite yo kuzahuba kuzishyura abo bantu bara bose bagashyira mu muhanda twongere twibuke quotes z'umuntu bita Barafinda Barafinda yavuze ati nirwa mwita abantu abanzi b'igihugu mwakagombye kubanza kumenya aho mwasenyeye mu kiyovu cy'abakene muzi yo bagiye aho mwasenyeye muri hariya ku kimicanga muzi yo bagiye none mugiye kongeraho gusenyera bo muri barnyahe ariyo Kangondo ya mbere n'iya kabiri muzi yo bazajya ejo nibambuka bakigira za Malawi za Mozambique za yose ubwo muzatangira kuvuga ngo nabanze kandi ari mwebwe mwabasenyeye mukabajugunya mu muhanda bigaragara ko yateganya migambi rya leta ya Kigali ari baringa biri mu mpapuro gusa ubundi amafaranga azwa bo bakayajyana muri za Panama banyuriye muri bari abakwe babo ba Bertrand Ndengeye amafaranga agasohoka akagenda turayabona ibyo baba yakoreshamo turayabona aho ugasanga hari abazungu bakorana na Kagame nibo barya kwa ayo mafaranga rwose ariko abana b'abanyarwanda bicirisazi mu maso ubona ko nta nicyo binababwiye ariko ukabona abategetsi ba Kigali bose baracecetse kandi kiriho barakizi baraba ministri shyaka barabizi tuzabagaye ni abantu b'ibigwari igihugu cyarabishyuriye ni abantu bize bigishijwe n'igihugu babonye avantages sociaux z'igihugu ariko ntacyo bamari igihugu ahubwo bahisemo inzira yo gutera ibipindi bya FPL tuzongere tubabwire ngo FPL yateye ibipindi muri za 90 birafata muri za 2 birafata ariko muri 2021 nongere mbwire Kagame na FPL ko ibyo bipindi ntago bizongera gufata kubera yuko ni ibiryabarezi kandi murimo murayibona urubanza n'urucabana Kagame na FPL harageze ko basobanurira abanyarwanda ko ibyo babakoreye kandi arejo arejo bundi turabizi ko bazabibazwa none Eric mu gusoza wabwira wagira ijambo wafata nk'umuntu umwe cyangwa ibiri ukagira ijambo ubwira abanyarwanda cyane cyane ko bari mu bibazo bikomeye cyane bari mu gihe cy'uko bagomba gufatwa mu mugongo kubera kubona ko leta ya Kigali buryo itabitayeho Eric murakoze cyane ndangiza mbashimira kubwo ikiganiro nk'iki twabashe gutegura ukabasha kuntumiramo
ariko ntiwagirwa kubwira abanyarwanda ko aho bari hose turabakunda kandi turatubatekereza cyakena bari mu gihugu cy'u Rwanda. Turabizi ko igihe cyose baba babangamiwe n'ubutegetsi buriho, turabizi ko nta ruvugiro bafite, turabizi ko nta kwishyira kwizana bafite, ariko twizera ko bashyize hamwe ku bwabo bari imbere mu gihugu, nako turi hose tugashyira hamwe ko byoroshye kumva ko igihe runaka igihe cya vuba ko dushobora kwishyira tukizana, tukumva ko igihe cy'abanyarwanda gusangira, gushyira hamwe, gutanga ibitekerezo, umva ko ntawe wishisha, ko icyo gihe cyazajya kigasubiraho, kandi ko igihe cyose abaharanira ukuri, ukuri gutinda ariko ukuri kurangira gutsinze. Mu gihe umunyarwanda wese ahari hose, mpamagara urubyiruko kumva ko igihe hari iki cyo kumva ko bagombwa kugira icyo bacangira mu mpinduramikorere y'igihugu cy'u Rwanda. Mpamagarira abagabo, abasaza, inkumi, abadamu n'abakecuru ko buri umwe wese igihugu cy'u Rwanda kimukeneho umusanzu we, kandi kumenya ko umusanzu wa mwese ukenewe, nuko bagombwa kumenya ko umwanzi barwana ari umwanzi uvuga ururimi rumwe nkabo, ari ukumenya ko umwanzi barwanya ntabakunze, nta nabitayeho na kamwe, ibyo bakora byose umwanzi barwanya ariko gatsiko ko nta yindi nzira yo kugakuraho kereka guhaguruka bakavuga bagaterana ingabo mu bitugu bagakuraho umwanzi batitaye ku byo yabasezeranyije mu myaka kuva muri za 94 kugeza ubu, kuko ibyo byo kuvuga ngo vision bagenda bayimura, nta vision bategereje kuri leta ya FPR bazigera babona izabaha amahoro. Ndagira mbibutse ko vision 2020 babasezanyije ariyo bavugaga ko u Rwanda ruzari nka Singapore, nekereza ko batigeze begera uwabivuze ngo bamubaze Singapore yabasezanyije ariyo, iba ari Singapore tuzi koko cyangwa ari Singapore yindi, ariko nabo barabibonye ko Singapore yabasezeranyije ariyo kuba abaturage bazaba ari abakene ba koko. Iyo nayo ni Singapore y'umwihariko, Singapore y'ubukene, Singapore yo kuraza abaturage hanze gusenyerwa, Singapore yo kwicwa n'inzara, Singapore yo kutagira kuba wavuga icyacyo cyose kitagenda neza mu gihugu cy'uwa, ngiyo Singapore FPR yabasezeranyije ko muzabona muri vision 2020, niyo mwabonye, niyo vision. Iyo myaka yongeye kwaka yo kongera kubizabita indi Singapore, muzabe mwiteze ibibi kurusha ibyo mwabonye. Baturage banyarwanda, banyarwanda kazi, rubyiruko rw'u Rwanda, aho muri hose ibyo FPR basezeranya nta kuri kurimo, nta kuri kurimo. FPR n'agatsiko kayo bake cyane barimo nibo bonyine babona inyungu, naho nta wundi muturage w'u Rwanda ubona inyungu kubyo FPR ibona, kereka kubakamura imitsi yanyu
nimuba mwumva ko mugomeza kwihanganira FPR kuguma ku buyobozi mumenye ubuzima bwanyu murimo kubushyira mu kaga igihe niki banyarwanda banyarwanda kazi igihe niki igihe niki ndabahamagarira kuza tugashyira hamwe tugasenyera umugozi umwe kuko nizera ko mu gihe FPR n'agatsiko kayo bizaba bimaze kuvaho tuzishyira twizane kandi tuzajya amatunda y'ibyo twakoreye icya mbere cy'amatunda ni ukwishyira kwizana kumva ko igihugu cyawe ukirimo ugifitemo ijambo kumva ko uryamye uziko ejo uzabyuka nta kibazo kandi murabizi ko ubushobora kuryama usenganya agasaniko yego wakubyuka neza agatsiko katakugezeho ibyo nibyo mwese musenge gusenga ni byiza ahubwo gusenga byibuze usenga Imana ngo iguhe kuzarama imyaka myinshi atari kuvuga ngo Mana umfashe ejefu pete zaba yangezeho ngo inkure mu buzima cyangwa inyaga ibyanjye baturage nta wifuza ko hari undi muturage w'u Rwanda ushobora gutakaza ubuzima bitewe n'agatsiko niyo mpamvu tubakangurira ko igihari iki cyo kwereka umuryango umuryango yinjiriyemo mwereke n'umuryango wo gusohokera igihe niki banyarwanda banyarwanda kazi mbaye mbashimiye ye musharinga zino biganiro ku bantu bose bashoboka naho batuye hose kuzumva cyo kiganiro azajya ageze byibuze ajya giha guhera ku bantu batanu kuzamuka ubwibyo imbanzi kuri wese azaba arimo gutanga umusanzu ukwiriye murakoze mbaye mbashimiye mugire amahirwe masa murakoze Eric mu gusoza kwawe utanze message yumvikana nkaba nabwira abanyarwanda ko igihe ari iki abantu bagomba gutangira gutekereza ejo hazaza h'igihugu cyane cyane ko akabando FPR yacumbagiragaho kavunitse bigaragara ko ari aho abanyarwanda kutangira gutekereza no kubaka ejo hazaza kubera ko turabizi ko impinduka zirimo zirakomanga byo rwose ntabwo ari byo turimo dusenga mu gatsiko barabizi ko ibintu bitakiri bya bindi kandi izi mpinduramatwara twaharaniye tuzabigeraho byo rwose n'indakuka byo babyanga cyangwa babyemera FPR na Kagame bagomba gutega amatwi rubanda kubera ko ibintu bigomba guhinduka kandi mu by'ukuri mu myaka 26 ishize FPR igitakoze nta kindi izababeshya bababeshye iyo vision 2020 icyo babasigiye ni inzara cyokora mu gatsiko bayigezeho kubera ko ibya rubanda byose barabyifunze bohereza abana babo kwiga muri Amerika muri Canada n'i Burayi bohereza abagore babo barimo barubaka amazu za Canada barimo barubaka amazu za Amerika barimo barubaka amazu i Burayi turabona izo trace turazibona bikwereka ko mu gatsiko bo bakomeje kuyogoza cyangwa kwiba ibya rubanda babyimurira hanze niyo mpamvu ubona ko nta santima cyangwa nta gatima ko gukunda igihugu bafite bari abantu ibyabo ni ukwireba no kwigwizaho imitungo naho abaturage ntacyo bibabwiye bagize n'amahirwe abaturage bashira bagatuzamo abanyamahanga batazagira ikibazo bateza aba navuga inti banyarwanda banyarwandakazi tugaruke ku muco wa kera aho ibintu byabaga bikomeye habonekaga abantu b'intwari tukaba dutangiye kubabona baduhishyigikire abantu nkaba Idamanje Yvonne dushyigikira abantu nkaba Karasira dushyigikira abantu nkaba Ingabire bari n'abantu ni intwari igihugu zibarutse kandi amateka azagira icyo azabavugaho kubera yuko bahagurutse mu gihe ibintu byari bikomeye ariko iriya leta ya FPR ikabikomeje kugumya kwinangira nka buri munsi ndababwira ngo Kagame na FPR afite byinshi byo gutanga bakagombye gutanga inda ya bukuru bagahamagara abanyarwanda bakagira ibyo baganira kugira ngo ibintu bikemuke mu mahoro nta maraso kubera ko turabizi ko burya iyo abantu baganiriye ibisubizo biraboneka ariko ukabona ko bo bahisemo kumva ko ngo bafite Krasnikov
ariko bakirengagiza ko izo Kalashnikov bafite n'abana n'aba nibabyara bacu nibari umuntu bacu nibashiki bacu niba onkre bacu nibo bazifite nkeka ko hari igihe bajya bibeshya ngo bazabarwanirira ariko hari igihe uzasanga nawe basirikare bagiye mu gice cyangwa kuri side y'abaturage ibintu bigahinduka kandi ibi ngibi birimo birigaragaza nibagumye binangire batwari twari babwiye kuva kera ariko ikigaragara cyo nuko inkubiri yiserwakira itaraza gusiga gatsiko mu mahoro kandi muzabibona ikiganiro kikaba gishojejwe hano akaba ari ubutaha mwari kumwe na François Mutuyemungu bategura ikiganiro kuri Radio Ubumwe abanshimira abatekinisiye twari kumwe nshimira na Eric Yamani twafatanyije muri iki kiganiro nkaba nongera gushimira n'abanyarwanda bari baduteze amatwi akaba ari aho gutaha murakoze ubwigunge buraryana urya bwa gashe rubanda uwakabaye umuhanza zimata n'ubuye ninanze igitebwe n'uwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu Zibukira twumva imbaga isaziye ku migambi ubukene bw'akarande butaza kuzizina nanzi igitebwe n'ubugwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu ugabo ryinshi duhimbaza ubudahigwa turatamye indahiro twenda kunkeza mihigo nanzi igitebwe n'ubuwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu bwigunge amajyambere arasabye genda yashaka isano avugutira abatinyi bakagwiza ubugiri nanzi igitebwe n'ubuwari rutimbo sinzaba mu bwigunge rutimbo sinzaba mu Dukindura umuhezo dukimbagira nishinjo no kwiremba ijuru nanzi igitebwe